Korokora avemo ariko. Korokora avemo. Mwafashe ariko mwafashe. Turwane data we, tabare. Ikibazo hano, uyu mugeni bamwangije, bamwangije, bamusarishije, bamusarishije. Tugize ikibazo gikomeye cyane, bamusarishije ni Ibibagora bishaka kutamenya urukundo. Dutuze, dutuze mu myanya yacu, niko. Ayimpaye n'umuntu. Tubasabye gutuza. Ni umuntu wambwiye ngo ukunda kurebaho kuko twe twavuye mu rugo turi bazima, have we wifuza. Yagiye kare, yagiye kare. Ariko gabanya urusaku, nta kibazo ufite mu mutwe wawe. Narize iyo telefone, urumva ndi kubona sinzi ukuntu umeze tu. Wowe wakwambara mukagenda. Munyonzi. Ikibazo gikomeye cyane, tuvuye mu rugo ari muzima. Bamujyana, bamujyana, Satani ni umugome. Ndebera, ni ikibazo. Ariko si muza ngo uyu muntu waso. Mbese murajyana umuntu gusezerana ameze gutya? Mbese ubwo tubikoze dute? Ibi ntibisanzwe, uyu mugeni bamwangije. Sawa data ngo. Bamwangije, ntabwo ari gusa. Mbese uzi kubona biragiye. Ngwino nkugire inama, ngwino nkugire inama. Abatisha moto ukagenda maze atuza mama moza, mama moza. Avemo ariko. Ntibamujyana mu nzu, bamusubiza mu rugo, ntibamusohora. Ntabwo bisanzwe, bamwangije umugeni, bamwangije, bamwangije. Bamwangije, ni ikibazo. Abo ntibashaka. Tuza mu gatembo, reka bamaze mufate. Icyo wakora. Izina rya Yesu, abadayimoni batsindwa mu izina rya Yesu. Ikibazo hano, uyu mugeni bamwangije, bamusarishije. Tugize ikibazo gikomeye cyane, bamusarishije, ni ikibazo gikomeye cyane, turababaye, ariko turahamagaye, reka Umuntu nshye wari kutagufasha amubwira ibyo byarangiye. Mfite tujya ku kiliziya, mfite uwo muntu aza gufashiriza. Rwose nkumva ahantu ujya nk'ujya cyo kureba y'umuntu. Abagore sibo bakoreye, abagore nibo bakorera imwanzi. Zabona ibibagora bishaka kutamurira urukundo, murabe maso hatagira umwanzi umufasha. Uyu muntu tujyana ntibashimye. Twashoje isomo wabonye kubona. Banze nyigufata. Twishimye tunyeganyiza imitwe, tubyunisha intugu, ubufatanye bafatanyije rwose baragiye bagize batya rwose. Iyi foto ntabwo izagaruka ukundi. Murakoze cyane, mwongera no hirya, mwongera mufatanye, mwongera rwose yaba ipande yibonekemo. Yego, amashyi, ariko mbega urugo rwiza we! Eyeyeye, ariko hari impano abana banyu babateguriye. Tugasaba rero uwitwa abashinzwe kuzigiza hafi izo mpano barihe? Bagenda, ndumva ari b'abakobwa na ba basore, impano ziri hariya hakurya mukazigiza hafi. Si byo se? Abasore ngofero ntanyishaka akari agaseke se ho gasigatiye naho byakubera. None se ngakoma amashyi rero. Amina, murakoze cyane rero. Amuhereza, ndabona ni ibitera imbaraga, kubitera imbaraga buhoro buhoro. Agafoto kaba gakenewe na kameramani rwose. Uyu munsi ni uwanyu, muhumure, umunsi ni uwanyu, kandi no mu ndaro murajyamo nta kibazo. Ati hari ibitera imbaraga, hari ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Reba no ku byubaka umubiri muhereze rwose, uti rwose. Niwe Imana yangeneye imyaka yose namaze. Amashi yeme yeme. Nguko rero. Maniza fashion muri ruhande cyangwa real crazy yo chill ukunda birenze ibyo wimagina mu mutima wanjye wishimye narabuze. Ni wa mumama watubwiye wari wangije ubukuru agaragaza, uramugaragaje ni ukuri. Yiyanduje, yimennyeho ibiryo byose, ntiwareba, ariyanduje. Urakoze muganga, Imana iramugaragaje. Urakoze cyane, uramugaragaje rwose, ugize neza cyane cyane, ndagushimiye cyane. Yari yangije ubukwe bwacu none uramugaragaje, urakoze cyane, ndagushimiye cyane, ndishimye cyane, ngize izindi mbaraga nyinshi cyane, ndishimye cyane, uramugaragaje. Urakoze cyane kuri wangije ubukwe bwacu, turamubonye cyane, yimennyeho ibiryo. Ariko turi kumwe na wa mugeni bari bangije, dore nguyu aragaragaye, aragarutse, yari yirutse. Twese dutuze abandi, twese dutuze mu myanya yacu. Niko ayimpaye tubasabye gutuza. Ni umuntu wambwiye ngo ukunda kurebaho kuko twe twavuye mu rugo turi bazima, have we wikunda, twavuye mu rugo ari muzima none urabikoze. Turavuze ngo twese dutuze abandi, sibyo? Urakenera nimero yawe. Urakoze cyane, wakoze cyane kuhaba, wakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Oya, ntawamukoraho. Ariko mumurindire umutekano nyabuneka. Fisi, mumurindire umutekano ntihagire ikimuhungabanya. Aragenda muri saro kwiyogoshesha ari muzima, kwisukisha, avayo aza hano mu rwambariro niho yambariye, aza ari muzima. Arangije kwambara ajya mu modoka n'abageni n'abafedoneri na rusodoneri, baragenda bageze hano muri kaburimbo imbere, barenze senerizi gatoya, ahita amera nk'uvuye mu mubiri, ararwara, ibintu birananirana, haba ikibazo, bituma ndetse muri kunyumva, bituma tugera ku kiliziya twakererewe, tugezeyo nta kuvuga nta kureba, yapfuye yameze nk'uwavuye mu mubiri. Cyakora Imana, muzi ko dufite Imana dusenga. Karubuga avuga ati ntabwo ari tayari. Hari n'ijambo Karubuga ndamwibukiraho avuga ati Mana yacu nta ruyange. Haleluya. Mpagaze aha nshimira Imana ibyo yadukoreye kuva mu gitondo tukaba tugeze izi saha, abanzi bashaka kutwitambika ariko Imana ikaba yabatsinze. None mpagaze aha nk'umubyeyi wamubyaye muri batisimu, nkaba namuboneye impano, akagura agashapure agomba kujya yambara igihe cyose abanzi bose bamuteye bagatsinda. Murakoze. Urakoze.